Diane namukundiye ari serieuse cyane, niyo muntu nabonaga ufite kumfasha kongera kuntemera mfite, niyo muntu wanjye, ni byose byanjye, ni Byose byawe. ndagukunda. Urukundo rwanyu rurubaye igitabo, mubona byafata nka page zingana gute babyanditse? Izo page zo sinzi umubare wazo, ariko Uko TV. Uko TV. Uko TV. Yes, Uko TV. Yes, Uko TV. Yes, Uko TV. None kukwemeza nyine nzi ko umukoboyi wanjye biriya bintu by'ubuka bari kuvuga numvaga ari kumbeshya ma numvaga kubera iki se bana uzi impamvu bari kumbeshya. Iyi ni Yes Uko TV, feed every moment. Tukaba turi muri wedding time, mu bukwe bwa Merimose ndetse na Diane. Ni ibyishimo ku babyeyi, ku nshuti ndetse no ku bavandimwe, ariko abageni bo ni ibyishimo birenze. Reka tubegere twumve ukuntu barimo bariyumva uyu munsi. Ya hano ndi kumwe na Merimose ndetse na Diane. Masakaramentu bose yose babagenewe barayafashe, uyu munsi bafashe iryo bukwe. Merimose, umeze ute uyu munsi? Uyu muri yumva ute? Ndishimye cyane, ndishimye. Umunsi nenegereje wabaye, ndishimye niwe n'umukunzi wanjye n'umukunda cyane, ndishimye. Diane, wowe umeze ute? Ndishimye cyane, nabasha kubivuga aka kanya, ariko ndabanza kumushimira mbere na mbere. Merimose, mu gihugu hari abakobwa benshi ndetse no mu isi, kubera iki ni iki wakundiye Diane? Diane namukundiye ari serieuse cyane, niyo muntu nabonaga ufite kumfasha kongera kuntemera mfite, niyo muntu wanjye, ni byose byanjye. Byose byawe. Diane, wamukundiye iki Merimose? Merimose namukundiye ko yitonda cyane kandi aranyubaha. Merimose, imyaka ingahe mukundana? Urukundo rwanyu rurubaye igitabo, mubona byafata nka page zingana gute babyanditse? Izo page zo sinzi umubare wazo, ariko zabanye cyane, kubera yuko tuhaze mu bintu byinshi bikomeye cyane, tunyura mu bigeragezo, turabirenga, turavuga tuti uyu munsi rero njye nawe tugomba kubana. Ni page nyinshi cyane, nta mubare wazo nawo. Shimira inshuti, abavandimwe bazakurikira ubukwe kuri Yes Uko TV batabashe kugera hano. Ba mbere mwese ndabashimira ko mwitabiriye ubukwe bwacu. Byari byiza cyane, nishimiye buri wese wageze hano, ndamushimiye kandi ndabakunda cyane, ntangiye ubuzima bwiza kandi buryoshye n'umukunzi wanjye. Diane, nawe ushimiye? Reka dufate umwanya dushimira ababyeyi baturize. Na Diane ashimira. Ndashimira mama, ndashimira n'abavandimwe banjye basimbura papa wanjye na mukuru wanjye, yarakoze mukundira. Ndashimira cyane kandi abantu bakomeze batukurikirane, barebe abavandimwe bacu ubukwe bwiza, turishimye. Uko TV. Uko TV. Uko TV. Yes, Uko TV. Yes, Uko TV. Yes, Uko TV. Hano tukaba turi kumwe n'inshuti magara ya Merimose. Reka nawe atangire atwibwira. Uyu munsi urimo ubona ute? Uyu munsi wa Merimose? Uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo cyane, kuva nawumenya nta muntu n'umwe wari warigeze atekereza ko yarabitubwiye tugira ngo arabegeze Merimose koko. Dusanga nyine tubona yafashe icyemezo, turavuga tuti turishima, turavuga tuti nta kuntu umuntu ataha.
haba turaza none turabona byabaye byiza mu Moses yishimye babaye umugabo yabaye umugabo ubu ngubu kwa kundi twatubana ntago tuzongera kujya tubiganiraho ariko ni byiza cyane Moses mu kigana mu seminari nicyo kintu yakoraga uzajya umwibukiraho Moses ni we muntu usetsa wa mbere nzi kwisi nta muntu umwana mwiza usetsa utazabona n'umunsi n'umwe yababaye cyangwa yagize ibintu ntambara niwe uwo muntu wa mbere kabisa umwana mwiza kwisi n'abandi bantu bose babimuze gira icyo ubwira Merimoze Merimoze rero uri umuntu w'umugabo ugomba gukora inshingano neza z'urugo kandi ukaduhesha ishema nk'abagenzi bawe natwe tukazatera ikirenge mu cyawe twakurebeyeho ukuntu udutanze ku muntu w'umugabo sa murakoze nitwa Dieudonne Dieudonne amakuru ni meza cyane uyu munsi urimo ubona ute ndishimye byatari sizi kuna bivuga ngiye uko ndishimye uko mutipe wanje mana yankoreye agashye none ko kwemeza nyine nzi ko umukoboyi wanje bira ibintu byubuka bari kuvuga numvaga ari kumbeshya mana numvaga kubera iki se mana uzimamvu uzimamvu bari kumbeshya ibomvu numvaga ari kumbeshya nimoze ni shuti yanje byatari ya ngiyewe wenda tu ariko sinzi ko navuga cyahubwira ngo gushaka umugore kuri ngewe numvaga ari ibintu birenze ari ibintu umuntu yakora birenze nyine bikomeye ariko magingo ya Minimoze amaye urufunguzo gusa wowe ntago bizi wowe ntago bizi noneho nuko akubera urufunguzo ni iki wamubwira kuri uyu munsi si namubwira kuri uyu munsi ndabyo nguriya amubwire hariya mana se mubwire ikira gusa nabwira ngo urugo rwiza azabyara heke akatazabyara benshi ibyo ntago mbivuze azabyara washe kurera byonyine Je suis un homme. Ari umwana muto abantu benshi bari bazi yuko tuva indimo nanjye mufata nka murumuna wanjye nubwo ari umwana urumva rero ni ibintu bikomeye cyane ni ibyishimo cyane iki najya kura kikagushimisha ni iki Merimoze ni umuhungu uri très sympathique très gentil ubana n'abantu utagira ikintu kimubabaza sindabo ni kimubabaza na rimwe mu myaka yose maze niki wabwira umugore we umugore we twagize amahirwe yo kubona umwana mwiza kuriya umwana Merimoze ambwira ati nabonye umwana nkunda aramunyereka vuba ndavuga ati wow tubonye umwana mu muryango très gentil ni mwiza cyane aritonda anko Merimoze turagushimiye merci beaucoup ya hano na none turi kumwe n'umukobwa wambariye umugeni reka atangira twibwira ntona kunze joyeuse ndi murumuna w'umugeni kumufasha mu birori nkuko mubibona nyine twese nta n'umwe utishimye bifite n'uyu munsi nyine ari ibintu bihambaye by'agaciro nyine kandi nyine umunsi wadushimishije twese kuko ari ikintu cy'igikorwa kiba kitazagaruka ari ibintu bishimishije buri muntu wese mukuru wawe ni iki wamubwira kuri uyu munsi icyo namubwira namwifuriza urugo ruhire nyine no kuba ya senga cyane kuko birafasha mu buzima n'icyo uzajya umwibukiraho tujya dutera story cyane nyine n'ubu sinzi ko byashira kuko ntabwo byashira tuzatuvugana nk'uko bisanzwe nyine ariko kumwibuka byinshi ndabimwibukiraho ariko nzajya mbimwibukiraho ariko nyine biraba nyine akagenda ukajya ubyibuka nyine ukamuhamagara cyangwa ukanamusura nyine reka tugushimire ya hano nkaba ndi kumwe na Marene reka nawe atangira twibwira yitwa Christine Nkuramana ndi mukuru wa Diane uyu munsi mwarawuteguye kandi mutegura igihe none urabaye mufite ibihe byishimo nawe urabyumva biranagaragara turishimye cyane kuko uyu munsi wa Diane na Merimoze
bega n'ibyishimo ku mutima no ku mubiri hose biragaragara byose biragaragara Diane ni nk'umwana wawe niki wamubwira kuri uyu munsi Diane ubundi ni byinshi byanjye ari kuba ari muri umuna wanjye ariko uyu munsi yabaye umwana wanjye umwana wawe rero ibaze aho umuntu ari muri umuna wawe ukamubera n'umubyeyi ndamwifuriza urugo rwiza umunezero imigisha kubyara kungu na kobwa bega gutunganirwa amahirwe n'imigisha kuri bo n'umugabo noneho niki wabwira umugabo we Mermoze Mermoze ikintu namubwira nuko atwaye umugore mwiza uzi inshingano ze twaramuhanuye umukuru we amarene ndetse n'ababyeyi baradufasha ya atwaye umugore mwiza rwose ntago azicuza mare turagushimiye cyane urakoze cyane Mseminari uyu munsi urimo wabona ute uyu munsi wanshimishije cyane kuko ninjye abasigiye igifunguzo kame mu birumvikana nyine mfite pressure ufite pressure nubwo wenda wasanga hari umuntu wayimuteye niki wabwira mukuru wawe kuri uyu munsi w'ubukwe mukuru wanjye namubwira ati icya mbere isabukuru nziza kuko uyu munsi afite isabukuru afite n'isabukuru afite isabukuru na wedding ye isa namubwira ati happy wedding days and happy birthday wow naki namubwira eh nibyo musemina turagushimiye cyane yego murakoze cyane
Thank you.
imana yaremye umugabo n'umugore niyo mpamvu umugabo azasigara se na nyina akifatanya n'umugore we maze bombi bakaba ibihumbi bityo ntibapakire babiri ahubwo aba ari umurimo umwe nuko rero ntihakagire umuntu utandukanya icyo imana yafatanyije iyo ntibangire intagati Ciao.
turabizi. Imana nyirubuntu budashira ikomeze isezerano mugiranye mu ruhame rwa Kiliziya kandi basenderezemo umugisha wayo mutagatifu. None rero icyo Imana yabumbiye hamwe umuntu ntakagitandukanye. Bavandimwe, mumaze gusezerana, noneho nimusenge bucece muzirikane ku buntu Imana imaze kubagirira. Nyagasani, izimeta n'ikimenyetso cyagenewe kugaragaza ubumwe bukomeye buzabagiranye imbere yawe isezerano ryo gushyingirwa. Turakwinginze rero, uzumugisha wawe kugira ngo abagiye kuzambara bari bagore gushaka kwawe bagume amahoro yawe, maze bazaba ari iteka bakundana kubwa Kristo Umwami wacu. Tuyishime Diane akira impeta muhambitse mu kimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Jean Mimose akira impeta muhambitse mu kimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Umaze gushyingiranwa mwabaye umwe. None rero tuzakundane nk'uko Kristo yakunze Kiliziya. Thank you.
maze tuzashobora kumenya ubugingo bw'iteka muri kirabari yawe ubyemerewe n'Imana nawe z'umutagatifu mugabe nari mbere maze mutagatifu na Andrea umurinzi w'iparuwasi yacu b'abazima bacu batagatifu n'abandi batagatifu mu buzima bwose byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusingiza dukurata kubwa Yesu Kristo umwana wawe. Thank you.
Thank you.
Thank you.